twigire muri Rayon Hotel yigire muri Rayon Hotel iyi Rayon Sport rero mu gitoro mu runo rw'urujorojoro mu gitondo nibwo bakiraga umutoza wungirije ugiye kungiriza Robertinho bamwakiriye uyu mutoza akaba yarakoranye na Robertinho akaba yitwa Serami irindi nirihera Serami ariko niryo rya mbere uyu nguyu akaba ariwe uje gufatanya na Robertinho ndetse yewe bakaba bari bujyane n'ikipe mu gitondo bagiye kureba uko ikina hariya imusanze giye gukina n'ikipe ya Musanze yebwo muri Rayon Week igikomeje uyu Serami ngo bakaba barakoranye muri Simba bagakorana ngo hariya Robertinho yageze gutoza muri Tunisia ryarira arahatoje mbere uyu rero ngo niwe bakoranye yazanye umusaza bakoranye wawo ni washobora kuba yarabonye umurimo wawundi wabigeze kutoza bakorana na fiziki ngo ashobora kuba yarabonye umurimo n'ubundi wabo n'ubundi yakoraga ibya fiziki ariko ntabwo yatozaga ngo rero wawundi yitwa nde wa fiziki afite Rebitsa ayabonga ubwo rero iyi kipe ku munsi w'ejo ikaba izigaba mu kibuga na Musanze bakina bategura Rayon Sport Day ubu ngubu igihari rero muri iyi Rayon Sport inkuru nziza itavaho itavaho na wa mwana umenya yarumvise inkuru za kuvuga ati nyamara koko ibintu bari kuvuga nibyo na Rayon Sport nyine ikamuganiriza ndavuga wa mwana mwita umwana w'ikipe ariko ngiye mwita umukozi w'ikipe nk'abandi bose ntahataniye n'abandi umwana se umwana nta mwana ujye mu kibuga ngiye buryo umwana wanjye nkoreye umurimo akansaba amafaranga yatoje muri Tunisia za 2013 na 2012 naho yaba ataniye n'umukozi byaba ni umwana yakoze wa muhemba umwana akakubwira ngo kugira ngo nkore iki nuko umpa amafaranga wabikora oya njye mpita mufata nk'uwundi wundi Tennis sibyo nyine ariko wabikoze wa umwana wakakubwira ngo kugira ngo wenda mfure iyi pantaro ngo urampa amafaranga nkuba senti ubuse uri umwana wawe uri umukozi uri iki yakubwiye gutyo se wamwishyura nyine nyine ubwo urumva nawe namwishyura ariko mpita ngiraho mukarasa none uranyishyuza uri umwana wanjye sha ubwo rero uyu mwana w'ikipe mwise umwana w'ikipe ku wa mbere ngo bidapfa bidapfusha noneho imyitozo agomba kuyikora Captain kashi zabonetse Muhire Kevin ku wa mbere aratangira imyitozo ku buryo kuri Rayon Day arabagurukira mu bicu agurukana n'abandi b'ikipe ya Rayon Sport bamaze igihe bayikoramo imyitozo ikindi kandi kuri uwo wa mbere ibyataka bibiri ngo by'imyakaka ariko simbizi sinabibona bivuye Burayi se ayo n'amakuru angeraho muramenye mutazasanga biri aho ngaho bagamanga mu kibuga mukavuga ngo rero ndasobora tubeshye uzakonfirima nyuma nzakonfirima bimaze kwigaragaza kuri Rayon Day nanjye ndabitegereje kuri Rayon Day simbizi ndetse n'amazina kugeza ubu ngubu sindayakurura ngo nyamenye ariko ngo ku wa mbere ibyo byataka bibiri ibyo byataka bibiri ngo by'ibyakaka biraho byasesekaye i Kigali ndetse biri no kwitoreza mu nzovu yaneka nawe reka kukabye yampaye nka rwa burindi twataramye na mwataka bazagura umwataka umwe ahubwo bazagura umuwinga ukarindwi ni wese umwataka ariko sinzakugire nyine ariko nimero 9 n'umuwinga ntabwo ari bwa buwinga bwawe bugenda bukabura igice kareka kwihorere ngo bwiruka mu kibuga ukazategereza ikibuga ukazategereza ibyo usanga baje bameze nka kamara oya reka gukabye ibi byo ngo ni ibyo oya wigeze ubibona se bimbwira nanjye navuze ko nzabibona nyine mbwira n'amazina wenda ariko icyo nkubwira mugani mutu nabarebe bareba uko bavuga ngo ni ibyataka ariko aze batabivuga bizaza bikazengereza zamu kuko ngo bari kuvuga bati turamutse tuzanye abakinnyi ba sendatazi byatuviramo ko imikino tuzatangira muri shampiyona y'amafaranga twabaraga yazaba ari amafaranga make cyane bitewe n'uko abariyo baba batumijijemo ijisho bakavuga bati tuzanye abakinnyi ba samabwa none bafashe ibyataka barabihisha bavuga ati tuzabigaragaza kuri Rayon Day kandi ngo bizaba ari ibyataka bikoroga koko ngo azamu mu rwego muri bya bindi muri ya mibare yo kuvuga ngo ayaya wa munyakorombiya wawe ari mu birere arimo arakora imyitozo munyakorombiya wazamu yanatangaje ko izaba iri i Kigali rwose baravuga bati turamutse batunyujijemo ijisho kuri azamu kuri marine ntibaza ku magaju ntibaza no kuri aperi ntibaza bati rero mu rwego rwo gutsimbataza rwo gushyiramo imbaraga kugira ngo ayo mafaranga yose tuyakusanye y'imikino ine yikurikiranya ni uko turaba twazanye ibyataka bishoboye ku buryo koko azamu izaba tuzayikina tukaba twanayitsinda hanyuma tukataka iriya mikino itatu iri imbere tubonamo amafaranga nibyo ntabwo byibuka ko twabigiragamo inama ku munsi w'ejo tuvuga tuti Rayon niba baguhaye izi fixtures kugira ngo wuzuze ubone amafaranga wifuza ni uko ugura ibikinnyi
biza bigatobora muri azamu bigahaha muri azamu icyo gihe imikino itatu izaba igiye gukinwa ya championa uzaba wizeye kuzabona amafaranga ariko no kugura abakinnyi b'amabwabo bakaza azamu kabatikura bitatu kubusa menya ko Marine ntayibonye magaje ibyo byataka rero by'imyaka Kareonidasi barambwa turi mu rashidikanya mutangaza agira urimi rwawe rugorore urumva ati niruta izamu ariko n'umuwinga utsinda ntuzane ibyo byanyu bya hehe na hehe nk'uko ubimbwira barambwa ati kubabona ni uko uzaba ufite uwagiye muri stade amahoro rwose akeza karigura n'amazina wapi ku buryo warebana tangira ugura itike sisiteme mace byagezemo ubundi ngo nimuntu areba nabi imyitozo bashobora kuyifunga imyitozo ya nyuma ukajya kwishyura bafite umunsi umwe kuzabasura kandi kabateka ntabwo bazababona mu maso cyane ni ryo kujya mwinwigiriza ngo murajya mu nzove buri kanya mwipitapitisha aho ngaho mureba mwisubisha muterura muterurande yego ibyo ngibyo bishobora kutemerwa muri kiriya cy'umweru nuko azajya kubareba muri stade amahoro Rayon Sports ikina stade ariko barayuzura baraza bazaza igihe ni bitatu gitatu cyawe gitanga gitatu hakiri kare uhakare hakiri bigera ku itariki ya mbere ushaka kuzabura itike wagiye mu isoko imyenda ikigura nk'imyembe kuko 31 niyo munsi wanyu ubundi kazamuka kuri gitanu rwose iya kabiri ibihumbi icumi iyo nayo izazamuka se ibihumbi icumi tubabwire uba wegereye ibyo byataka uba uri hafi y'ikibuga wegereye ibyataka ubireba wenyine washobora guserebura kikaza kikagukubitaho chance ibyo byataka ubyegereye niho itike y'ibihumbi icumi uburi ibihumbi 30 muri VVIP ariko kata n'andi wicara mu birahure aho ngaho ho naba perezida kandi munyacyubahiro wacu yica wanyawe munyacyubahiro wanyawe abana babandi babeshya beshya urumva rero ibihumbi ijana rwose birahabaye ariko nabyo ni ukugura kare kuko tarike ya mbere ndakubwiye ngo iya bitatu iragura bitanu iya icumi iragura cumi na bitanu niko binogeje urumva iya 30 iragura senkani yego iya ijana n'iy'abanyacyubahiro yo ntigihinduka umunyacyubahiro ahora ari umunyacyubahiro ubwo turi kuvuga abareyo ko mugomba kubyitabira ariko ibi bintu njye nabonye atari iby'abareyo gusa none se mwaba aperi mwitaho diveriseri aperi nayo bagure muraze mutarebye diveriseri mumenye ngo kiriya cyataka mundasi yakabyaga samake iriya samake izaba iri i Kigali niho bita navalo ibinyakorombiya mutabirebye hakiri kare ngo mubyitegereze munabitange mubuwinge mumenye uburyo muzabubuwinge mafeyisasarufeyitoto reka ngombwa no kuyibuwinga mukamwereka ko mufite umurindi wa aperi n'abazaba bahari ku munsi wanyu batari uwa reyode ibyo bintu rero nimutabifatira mushobora no kubashyigikira azamu ariko mukayibwira ati ku munsi wacu ntabwo tuzabacurikira ikibuga reyize abibashyigikiye ubundi icyo niko kuko ni kimwe kuri kimwe mwebwe abafana ba aperi mugomba kujya kwiga azamu mukayireba mukamenya mukagira icyizere cyo kuzakomera urumva kimwe nuko n'abareba bazaza mu gihe muzaba mwakiriye iyo azamu baje kubakomeza ubwo rero namwe nimujye kwiga diveriseri nabo ntibagura amatike bano ariko nanone mushaka kureba sitade amahoro nshyashya iri mufana aririmba aririmba murera maci igenda urumva maci igenda ushaka kureba feyitoto azamu z'icyo yakoze azamu ya porofesiyonari ishaka gukorera za mudeyi ahangaha azamu ngo iramanura emusi w'igiswahili wayo nayo ngo ifite iminota yayo ikinyarwanda bamanuye oya azaza abantu baza mu 30 bamanuye obi vani yabo umuhango urabuca live kuri azamu tivi ariko reba yagafaranga mu byo mupanga byose hari iminota 45 yawutambura wachezaji wa azamu Tanzania bakunda simba na yanga natwe turabikorera ahangaha i Kigali birabera ahangaha stade nshyashya babyereka abatanzania bati twe twagiye noneho gukorera umunsi wacu mu mahanga ubwo bazawiyitirira ababeshya abatanzania bati ntayibonye azamu azamu kayi rwanda ngo byaba byitwa ngo azamu international day ubwo rero bakavuga bati azamu amazina yose yayakoze urabona ko nayo mutangazaje nk'uko ubivuga nayo imaze gutangaza irazana delegasiyo nini abantu 60 abayobozi babo bose baraba baraha izaba ifite iminota 45 yo kubanza nayo n'ijambo perezida wayo cyangwa se umuyobozi wayo azavuga ijambo
nihikaza abakunzi ba Azamu libabwira riti msi mupya umwaka mushya meanza tuzayibigira turayifunguye ku mugaragara tuyivungure mu mahanga eh ngo ni umunsi wo gufungurira sezo yabo hanze ya Tanzania ariko bundi kera bajyaga baza mu Kigali tukajya mu Uganda nako tukajya ku idolari ikintu na ikintu na nza kwigira nda kwigira mu mugi zwa bicirya 300 nibikireya kuko nange nabibonye nibike utigute oya iyo delegasi y'abantu 63 igomba kwakirwa na Rayon Sport ariko n'abakunzi babo bazamba sho kumanuka rika icyo se kimwe ikindi stade ni miliyoni 15 ibyo byose wabireba wareba cost ugasanga koko oya stade amahoro irahenze buryo nibuka gubesha amakipe ngo wace igihumbi cyangwa ngahe irahenze iyo ugiye kuyikodesha 15 miliyoni zawe bazukazitanga abantu bagomba gukora muri protokole n'aba bandi barinda umutekano urabiyembera kandi ngo nibarenga ni abantu 300 hafi 500 abo protokole bose hamwe bategura umukino kandi ngo ministeri yashyizeho standard ngo umwe ahembwa 27 muri abo ngabo 300 Faustinho njye nabaze nsanga nta kintu kiri nta kintu itike ikwiriye kuba 3 ndetse aho ubundi 5 bizabaho wakeza ka standard ubwo urega nanjye amakuru muri utayigura uyu munsi muri iyi minsi baraza gutungurwa tike yatumye none hakaba ikindi gikomeye kigashoramo igiye gukora business application ngo yananiye abantu application yafunguwe iriho bananira Rayon Sport reka tubibwire mu bikoreho n'akanyenyero ya ntago ari bo bikoreho bafite company ya ticket noneho oya bashyireho igitutu nyine si bo bari gukora nasa eh nimugira phone mfungura application application iyo umaze kuyidawunlodinga hakiri kare ko uzajya murebera kuri stade amahoro bituma byihuta kugira ngo winjire muri system ugura itike iyo ifite nka application umaze kuyidawunlodinga urumva ariko ukanze n'akanyeri 513 akadirisha nabwo itike urayibona ukanze akanyenyeri 513 akadirisha nabwo urayibona ariko ngo ibyo byataka by'ibyakaka njye nababwiraga ariko njye sindabibona ariko biraza amakuru angeraho ngo kuwa mbere byasesekaye kandi ibi byataka ngo erega ntabwo Rayon Sport yaba iri kwikoza isoni nibyo nkubwira itazanye ibyataka by'ibyakaka yabanje kwitegereza kuko azamira mutsitikuye nibyo nakubariraga iriya mikino itatu batagatigamo amafaranga ya shampiyona yabura ni ngombwa rero ko baza n'ibikinnyi biza bigatitiza iyo azamu bikayihahamura ibyo bikinnyi rero ngo birabihari mu cyumweru gitaha cya karindwi n'ikindi kiki cyataka ngo kigira mu izamu ngo abantu z'abadefense Rayon Sport iragura bangahe Leonida irazana abakinnyi babiri babataka babiri bakomeye ariko andi makuru vite na mutangaza hajya afite ngo ni batatu mutangaza bakubwiye bangahe yavuze batatu yanarinzi babiri b'imyaka kabwo ndo wa gatatu na warahari ariko na Kevin kuwa mbere arinjira mu myitozo barakubwira ngo abawinga babiri na rutahizamu byatunganye abawinga babiri na rutahizamu abawinga babiri na rutahizamu bacaracaramo aba ubwo rero wenda wa gatatu sinzi igihe azazira ariko aba babiri kuwa mbere ngo barabasesekaye Kigali abareyo bafite impamvu nyinshi zo kuzajya kuri iyi Rayon Sport ni nyinshi cyane ni nyinshi ari n'abaperi bafite impamvu zo kujyayo kujya kurunguruka zamu kujya kurunguruka zamu kuyikomera kujya cyane byo bazakomera kurunguruka zamu no kureba mukeba urumva nabo uzategurira gabo yabateguze dutegura niba bafitanye ku munsi wa gatatu ndavuga Rayon Sport na APR kandi abafana ba APR mugomba kugenda mugashigikira zamu kandi azamu nawe bakaba yifite wewe mugomba kugushigikira zamu kandi mu cyumweru gitabaza bahanganye ibyo nyine bazabihindura nyuma bavuge bati banza kubitereyo natwe tuzakubitereyo kubera ko mugana abakunzi ba APR na Rayon Sport ibaze Rayon Sport yatsinze azamu ntareyo se imbuza amahanga iratsinda nawe azamu utazandikwa amateka mabi urabyumva mutangaza Rayon Sport ni itsinda azamu azamu igatsinda APR APR ntibazakira abareyo oya reka reka nareyo de iraba muri mpuzamahanga zose zirabaho reyo ntabwo iratsinda ubwo rero irakubita umuntu rero yatsinda ingufu iba yazimariye mu makoti babandi bihuye Faustinho yabwiraga ngo twakire ishimwe mukaburirwa irengero ibikinnyi noneho muzaba mwakira kuri reyo de ni ibikinnyi bikomeye ntabwo ari ishimwe
ariko akana bareyo bishimira nako kuko muherekeve yavuye mu rugo yavuye mu rugo yavuye kwizima yavuye kwizima babiringanije bateze kwa mbere arindaga mu myitozo bamuhaye kwa kangaze ariko se umwana w'iki bamuhaye kwa kangaye kwa gatatu ariko ibyo murabishaka cyangwa kwa kabiri urashaka ikiza nuko yavuye mu rugo kwa kabiri n'igice udamuteza ba bangaye n'aba oya amafaranga yo mukinya bari ku ruhame ko karubane ariko bamuhaye ku igice babiringanije ubwo rero bareyo baratumiwe rwose ekipe yo ikomeje imyitozo mutangazaji yakina na Musanze Robertinho azatoza uyu mukino w'Musanze abareyo bahagurutse Musanze ariko ntigingo zirashize za bitatu we tangaza ngo zirashize tike oya ni muzigure nk'abagura amasuka oya systeme yawe ni mugure nk'abagura amasuka ngiye n'icyo ukazayacuruza yego simanza kayica ngo ushaka business muri kare umunyamakuru umucuruzi yari yagira uturimo tubirereko akarimo kamwe burya muri iki gihe nabyo bigorana ni karamba nakarimo kamwe bita business opportunity yabonetse nako kagufasha burya ugomba kuba umunyamakuru noroye ni nka niki ni byose ubwo rero Rayon Sports nyine ni ukwitegure ejo Musanze tuzaba twigabye tujye kureba Rayon Sports uko umukino wabo izaba kirana ikipe ya Musanze uko uzabasha kugenda ndetse n'ibizaba biva mu byisimizo ni kuri yo ariko Musanze yamanukanye icyataka rero ni ubona yabanza ende neza umwataka agiye kuyimupapura abantu imitima irabarya shabareyo baravuga ngo banatera santire mu kimbere ashobora kwisanga agahinduka akadimensi yayo n'umwana wakabiri amuciyeho kuko nasezishije ibitego yagiye atsindwa ntabwo ari ibitego wavuga ngo nyine ni kwa guta concentration determination ukabona bamutsinze ibitego bisa buri gihe abantu ngo baramuteguye ahubwo ariteguye rero nida icyo gihari umwanya rwose pasiya nta gihindutse arawufite hari abakinnyi aha muri reyo bafite umwanya Omar Nyinyi undi wese bazamwarinyaho abe yiteguye nawe mborenga nuko nake mu bugingo wenda hagati ya Aimable na Mitima bazashakamo Mediane yanjye niryoshye Mediane ya Rayon Mediane yawe kapiteni nawe yayijemo iragenda gutya acyururuka indege niyo arakeneye kumenya ibya Muhire Kevin nabyande amwita ngo ni Jour de Foot ubwo ni Jour de Football arabaza ati sefu aracyakina umupira ati noneho n'amahire ari muri reyo arahari yabaye nka Petrovic abaza ati yanika ari aravuga ati mushaka uwo bazakinana ati mushaka undi ngo rero jyewe mu bakinnyi reyo yasinyishije umukinnyi navuga nemeraga pasi iyo mwanya yarawufite umurenga awufite Omar Nyinyi n'uyu Rishari wavuye muri ibyo bya sefu umutoza yaba amukunda Rishari ni umukinnyi ariko umukinnyi wawe ritsiye bita papuleyi umwanya ashobora kuzabura muri reyo rukundo abyura imana ejo Musanze nakomeza kugenda kuri ninde uzatera kufura ibyo nanone mutangaza imipira ni umwami w'umukino imipira iteretse kujyana mu kibuga kufura ntabwo ari umwami w'umukino rukundo Abdurahman arimo imipira y'iki gihe se ahubwo umupira w'iki gihe ahubwo ibitego byarabuze niho bisigaye gusa nanone ntabwo twahita tumukina ku gitutu uretse gato mutangaza ikibazo nanone bagiye bamukinisha mu mwanya kuri point ari we nimero icyenda ukabona ko bimugora mikino yombi ibiri akinnye bamushyize ku icyenda bikamusaba kujya agaruka inyuma kwishakira imipira ariho rero abantu bamujajinze bakavuga bati aragenda gake ariko bijyanye na pozisiyo bamukizemo niyitara mufavorije tereke ku munani cyangwa umuhe icumi nari rero ni dasa avuze ko gakofura kazaterwa nande agakofura kagushyira mu kibuga ushobora kuba we runaniwe n'iki n'ibikini bike ariko imipira iteretse n'ikintu kikinye mutangaza abo bawinga utarabuhande wabizera nabo bataka wabizera kandi we hari ibitego ya provinza gutsindira mu magaju ugushyira mu kibuga imipira y'imiterekano n'icyo kintu kokafisto kari gushyiraho umubiri na kumwanya kawuhiga hariya
kakati baruna nibyo muri fit experience ariko kumbaraga sobwo ejo rero musanze ni kindi gipimo n'umutoza hari ibyo tuvuga byose ibyo tuvuga Robert inyesha no kuza akavuga ati Richard wiruka ikibuga simbyemere cyangwa Omar nyinyi nkene umudevanzer urwana umutoza ibyo tuvuga ni ibyo umutoza waru hasanzwe bangare bitse wabakoresha ubwo Robert inyesha ashobora kuza gakora ibindi tutabonaga n'ibyo rero bya Lyon Sport turebe igihinduka ariko ubwo akanyenyeri muracyakabaza ni akanyenyeri 513 akadirishya amatike mu ari ko buryo uguze online niyo byihuta cyane kandi mukubite mubangura mugura amatike yagure nk'amasuka hakiri kare yes.